Abacamanza igice cya 16. Samusoni ajya i Gaza. Umunsi umwe Samusoni ajya i Gaza, ahabona umugore w'indaya, yinjira iwe bararyamana. Abantu b'i Gaza bumvise ko Samusoni ahari ntibamwakura, ariko barahagota, barara irondo, bubikiriye ku irembo ry'umugi, bibwira ko bazamwica bukeye. Nyamara Samusoni ntiyategereje ko bucya, yagejeje mu gicuku arabyuka, afata inzugi z'irembo ry'umugi, azirandurana n'ibizingiti byombi n'igihindizo cyazo, abiterera ku bitugu, arabijyana, abigeza mu mpinga y'umusozi uteganye na Heburoni. Samusoni na Delila. Ikindi gihe Samusoni abenguka umugore witwa Delila, wari utuye mu kibaya cya Soreki. Abategetsi b'Abafilisiti basanga uwo mugore baramubwira bati, oshyushya Samusoni umubaze aho akura imbaraga ze nyinshi n'uburyo twashobora kumuboha kugira ngo tumucogoze. Buri muntu muri twe azaguha ibikoroto by'ifeza 1,100. Nuko Delila abwira Samusoni ati, ese ntiwambwira aho ukura imbaraga zawe nyinshi n'uburyo umuntu yakuboha kugira ngo agucogoze? Samusoni aramusubiza ati, bambohesheje injishi nshya ndwi z'umuheto zitigeze zanikwa, nacogora nkamera nk'abandi bantu. Nuko abategetsi b'Abafilisiti bazanira Delila injishi nshya ndwi z'umuheto zitigeze zanikwa, azibohesha Samusoni. Yari yahishe abantu mu kindi cyumba, maze aravuga ati, wapfa Samusoni we, Abafilisiti baraguteye. Ariko Samusoni acagagura izo njishi zimubera nk'akagozi gahuye n'umuriro, bityo ntibamenya aho imbaraga ze zituruka. Delila abwira Samusoni ati, wankinishije rwose urambeshya, noneho mbwira uburyo umuntu yakuboha. Samusoni aramusubiza ati, bambohesheje imigozi mishya itarigeze ikoreshwa, nacogora nkamera nk'abandi bantu. Delila ahisha abantu mu kindi cyumba, maze afata imigozi mishya aboha Samusoni amaboko, aravuga ati, wapfa Samusoni we, Abafilisiti baraguteye. Ariko Samusoni acagagura ya migozi nk'ucakagura akadodo. Delila abwira Samusoni ati, na n'ubu uracyankinisha kandi ukambeshya, none mbwira uburyo umuntu yakuboha. Samusoni aramusubiza ati, uwagabanya imisatsi yanjye mo imigabane 7 akayibohekanya yabishobora. Samusoni asinziriye, Delila abigenza atyo, maze imisatsi ayifatisha ku rubambo. Nuko aravuga ati, wapfa Samusoni we, Abafilisiti baraguteye. Samusoni arakanguka, ashikuza urwo rubambo, imisatsi irahambuka. Nuko Delila aramubwira ati, kuki umbeshya ngo urankunda kandi undyarya? Ubonye ngo urankinisha inshuro 3 zose, utambwira aho ukura imbaraga zawe nyinshi. Delila yahozaga Samusoni ku nkeke, amubaza atyo aho bigeze aramurembya. Nuko Samusoni amumenera ibanga ati, ntabwo nigeze nogoshwa na rimwe, kuko nabaye umunaziri weguriwe Imana ntaranavuka. Uwanyogosha imbaraga zanshiramo ngacogora nkamera nk'abandi bantu. Delila abonye ko amumeneye ibanga, atuma ku bategetsi b'Abafilisiti ati, nimugaruke bwa nyuma kuko yameneye ibanga. Nuko baraza bazanye za feza bamusezeranije. Delila abikirira Samusoni ku bibero bye. Amaze gusinzira, Delila ahamagaza umuntu wo kumwogosha ya migabane 7 y'imisatsi. Uko niko Delila yatumye imbaraga za Samusoni zimushiramo. Nuko aravuga ati, wapfa Samusoni we, Abafilisiti baraguteye. Samusoni akanguka yibwira ko ari bubanyuremo akabacika nk'uko bisanzwe, ariko yari ataramenya ko Uhoraho yamukuyeho amaboko. Abafilisiti baramufata bamunogora amaso, bamujyana muri gereza y'i Gaza, bamubohesha iminyururu y'umuringa, bamutegeka kujya asya. Ariko umusatsi we wongera kumera. Urupfu rwa Samusoni. Nuko abategetsi b'Abafilisiti baraterana kugira ngo batambire imana yabo Dagoni igitambo kidasanzwe, banezerewe cyane. Bavuga bati: Imana yacu yadushoboje gutsinda umwanzi wacu Samusoni. Abantu bari babonye Samusoni bahimbaza imana yabo, bavuga bati: Imana yacu yadushoboje gutsinda umwanzi wari wayogoje igihugu cyacu, kandi akatwicamo abantu benshi. Kubera umunezero abari mu ngoro ya Dagoni bari bafite, baravuga bati: Nimutuzanire Samusoni tube tumushungera. Nuko bamukura muri gereza, baramuzana, baramushungera, hanyuma bamuhagarika hagati y'inkingi. Samusoni abwira umuhungu wari umurandasi ati: Ngeza ku nkingi z'ingenzi zishyigikiye iyi ngoro, maze nzegamire nduhuke. Iyo ngoro yari yuzuyemo abagabo n'abagore ndetse n'abategetsi bose b'Abafilisiti bari bahari. Hari n'abagabo n'abagore bageze ku 3000 bari hejuru y'igisenge cyayo bashungera Samusoni. Samusoni atakambira Uhoraho ati: Nyagasani Uhoraho, ndakwinginze nyibuka. Mana, umpe imbaraga ubu ngubu gusa, kugira ngo nihorere kubera amaso yanjye Abafilisiti banogoye. Nuko Samusoni afata inkingi ebyiri zo hagati zari zishyigikiye iyo ngoro, imwe mu kuboko kw'iburyo indi mu kw'ibumoso, arisuganya. Maze aravuga ati: Nibura reka mpfane n'aba Bafilisiti. Hanyuma asunika izo nkingi n'imbaraga ze zose, ingoro irudukira kuri ba bategetsi n'abantu bose bari bayirimo. Abantu Samusoni yisasiye uwo munsi barutaga ubwinshi abo yari yarishe mbere. Nuko abavandimwe be na bene wabo baramanuka baza gutwara umurambo we, barawuzamukana bawuhamba hamwe na se Manowa. Hagati ya Sora na Eshitawoli, Samusoni yamaze imyaka 20 ari umurengezi w'Abisiraheli.